Man, agahinda k'abasore akazi. Man, abakobwa badushinja ko twaze kubarongora kandi ntacyo dufite. Reka njye gusenga. Man, ujya wumva gusenga cyo kwereka agahinda k'abasore baheze iwabo kanzi. Man, ndaje rwose nje kukubwira agahinda k'abasore. Mana ushimwe, nje kugushima Mana. Mana, nje kugushima ko wangize umusore mwiza abakobwa bose barota. Mana ngushime ko mawe utamaye ndank'iyandimbati ntiwagize mugufi nka nzovu, ndabigushimiye. Mwami, wanze guseka nka papa cyangwa Mana, byo ndabigushimiye. Kandi Mwami Mana, gushaka ko utamaye umunwa nka super manager, ariko Mana amafaranga ya super manager ndayashaka, uzayampe. Wamaye umugore Mana, wamaye umugore Mana, ushaka ko ungana nka papa Sava, David Bayingana, Rugangura Gisere. Mana wamaye umugore, wamaye umugore koko. Ushaka kubona ikinye mu cya Robert Makena, Jado Max? Oya Mana, oya. Ariko Mana ntuma n'umugore. Uzahandi n'umugore ufite tenye mu Karushanga, undi mugore mugufi nka nyina wa Mbogo, mwaza umugore mwiza nka Shadibu ariko utajya Dubai, umugozi wo gukora cyane nka Nita Pendo. Mana uduha abana watunana afite umutwe mubi nkurya mbona sikayitu. Urakoze Mana, ndagushimiye, amen.